n'undi mpamagaye none bakwita abantu. Allo? Bite? Meze ute? Idrissa? Bite Idrissa we? Ni amahoro? Nimero yawe nayihawe n'umwe mu bajene banje nkoresha. Yego. Nigeze kuganira n'umwe muri bo mubwira imvamutima mubwira ko ndi umukobwa mwiza afite umuco n'ikinyabupfura warezwe. Yego. Mubwira detaye z'umukobwa nifuza. Aramubwira arakunshimira amanyaro zawe. Yego. Aramubwira ngo mbona akanya nzakuvugisha. So nari mbonye akanya ariko nshingiye ku byo yambwiye namubonye ifoto ambwira yuko abona ko degisiyo afite ari nkeya. Yego. Gerageza kumusharinga interinete nabwo mbona biri kugenda gake kandi twari dufite tayimu ntoya. Bibaye cyiza rero nimba ntacyo bigutwaye wamfasha ukampa nibura nk'udufoto twawe nka tubiri kuri WhatsApp. Ufite amafaranga ariko? Amafaranga? Amafaranga si ikibazo bebe. Ufite imodoka? Ufite imodoka n'inzu? Mfite amamodoka n'amazu ariko ndashaka urukundo. Ibyo byose simbibara mu gihe ntarabona uwo muntu. Nagenda ukagende tujyane bo ku mugani w'abanyarwanda wowe ngo tujyane, ahubwo wowe uri ready? Ndumva ahubwo Imana insubije ni wowe nasabwaga. Ndaje nkohereza amafoto menshi cyane. Ukunda amezi ate? Niba nakunze imiterere yabwiye yakubijwe kondisiyo namuhaye. Yego, mbizeye nanjye pe uko wifuza. Ikirenze kuri icyo ifoto yabibaye. Jewe urebye ayanjye yamaze kukugeraho, urebye ayanjye nayo ngayo uri kubona. Uri bake. Duhure ryari se Idri? Nkunda kugira akazi kenshi. Ariko bitewe n'uko nanjye nshaka umufasha wo kumfasha, ndaje ngerageze nshake tayimu ishoboka, then uganda kumenyesha igihe ariko kitarambiranye. Ako sutinde kuko numva nkusabwa pe mbabayira. Wowe ntabwo nkeneye kurenza uko njye mukeneye. Nibyo? Ureka naramubwiye bishoboka. Wowe ukeneye kurenza wowe uko wabitekereza n'uko wabyigurisha igihe ukeneye. Sawa rero reka mbe ndeba ayo mafoto yawe nanjye ndaje nkuha yanjye. Ndagukunda. Thank you. Nse mukunda pe mwa. Bye. Bye baby. Your touch it lingers, whispers in my ear. A breath of longing floating in the air. Silent confessions laying our souls bare. Oh, sweet surrender in your arms tonight. Cyane none ndabona amasaha rwose ageze kure. Kwa mukobwa nta hantu muzira. Kareka nkati burya bafite amafaranga barya neza ko akuru bigoba ise nkuriya ngo nanjye menyane nawe ra. Aha agende. Soft shadows on the wall, we dance so near. Your touch, it lingers, whispers in my ear. A breath of longing floating in ariko se noneho mpaka bagira ngo iki pe. Uriya mukobwa ntiyanyimye nimero akigira iki ni icyo nzi cyo nacika boss. Sharaja mubabaze
abyumve ntakurikiye amafaranga buretse kandi icyo nzi nawe ndari mukore boze ukuntu akunda indaya niba abana amumuteze ejo tuba turahurira wigendera urikankana kwiga ndakubona nibyo none Imana ishimwe ndakubona ariko abaseriveri baha bagiye badi ukusha niyo umwe mutinda kwakira abakugana twatinze ko turi kubanza kwita tubashirize tubariki wowe niyo nzanira gaspa muzana gufata gaspa shyushye shyushye mwatirize nanjye nzanira agapayina ko gakonje esa mwakoze kandi barere arakoze Wala biri Cheers. Ni sawa cyane. Sigaye nywa fanta. Agafanta ni keza karyoha. Barishimye cyane. Shimishwa no kunywa fanta se? Ntabwo nkunda abasore b'abasinzi. Koso ubwenge iti. Abasore b'abasinzi rwose ntabwo ari sawa. Kuriya se n'inzoga bose barabise. Ushobora kuba anywa gake hasi reka akaba gasohoka. Oya njyewe ndashaka kutanywa na nkeya. Yego. Wano ushaka uzikotorera mu kwa? Oya ntabwo ari ukumukontorora. Ufite amafaranga, ukanywa inzoga, unkunda. Nyine akankunda cyane. Cyane se umuntu yagukunda cyane kuba ari igihe buriya cyane ibaho. Kuba gukunda njyewe mba numva kuba gukunda byaba bihagije wenda cyane bikazagera mu bikorwa ariko mvuga cyane ndumva ntacyo ufite amafaranga bizaza. amafaranga ko ari ikibazo ushaka umuntu ufite amafaranga cyane nta mafaranga ariko ubonye mbona uyafite. ndaguha kane narebye nabi ntacyo ariko nzagukunda azaza. Karame. Ndabizi urugendo rw'amafaranga ni inzira bitoroshye. Ndabizi. Amafaranga ntabwo ari ikibazo. Kandi uri umwana mwiza kuba uvugisha ukuri ukabwira umuntu imbere y'igihe. Ubundi abandi bakobwa baza bigira abana beza bagaragaza ko nyine ntawe waba urukundo gusa kunyumvira namba nawe. Niyo mpamvu nanjye nabikubwiye ngo ubimenye urabizi ko nkunda amafaranga. Kandi uduhungu twose mama yaduciritse nta bintu bizima tuvuga. Ariko wowe nawe wabonye mbona ufite amafaranga ndavuga nagukunda. Amafaranga ni ibikoresho byiza bidufasha kubaho neza. Kuyagira rero ni ingenzi buri muzima nta kintu wiga kitari amafaranga. Ndabona rero njyewe nkurikije ukuntu akazi kanjye gateye ndekere kumfata ndabona yishimira mu kazi akanya
kibazo. Nta kibazo turavugana ku telefone. Ndaje ndakuvugisha ku telefone. Nta kibazo. Mpamagaye. Bye. Your touch, it lingers, whispers in my ear. A breath of longing floating in the air. Silent confessions laying our souls bare. Oh, sweet surrender in your arms tonight. Ako mana yanjye koko Queen wanjye nzamukorera iki? Queen akunda amafaranga, sinzi niba urugo azarushobora. Se azabona umugabo ufite amafaranga basi ko yakunda kubi. Mana, Queen ngerageza kumuhana ngo areke gukunda amafaranga. Akanga kananira. Mana izamfashiriza umwana ariko sinzi ko urugo azarushobora. Narahanuye. Yarananiye dore aheze mu rugo. Ngo arashaka umugabo ufite amafaranga. Se Mana reka nkomeze njye ku mavi ndebe ko Nyagasani izamufasha akabona umugabo ufite amafaranga. Naho ubundi ariko nanamubona sinzi ko urugo azarushobora. Mba mbona imyitwarire n'amafaranga akunda bitazakunda pe. Ariko hamwe no gusenga Imana izamufasha mubone. Kankomeze musengere ndebe ko azabona umugabo ufite amafaranga nk'uko abyifuza. Soft shadows on the wall, we dance so near. Your touch, it lingers, whispers in my ear. A breath of longing floating in the air. Silent confessions laying our souls bare. Oh, sweet surrender in your arms tonight. The world fades gently, bathed in golden light. Your heartbeat echoes soft against my skin. With every moment love begins. Soft shadows on the wall, we dance so near. Your touch, it lingers, whispers in my ear. A breath of longing floating in the air.